Nshuti zanjye muribuka cya kinyobwa cyo mu nda zero dukora mbafitiye inkuru nziza. Ni ukuvuga ngo kino kinyobwa ni ikinyobwa uba ugomba kunywa buri munsi, ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ngiye kukinywa ngo bitangaza biza, uba ugomba kukinywereza kukinywa buri munsi kugira ngo ugire mu nda hatoya. Noneho rero ni amafu agera muri ane tuvangavanga, ariko nk'uko mwari mwabidusabye kuri rya shop yuko twayabavangira yose aho kugira ngo ujye kugura amafu ane, ahubwo ukagura ifu imwe ivanze, noneho ugafata ikiko kimwe cyonyine ugishyira muri ni ikiko kimwe dushyira mu mazi y'akazuyazi, muri ayo mazi ugashyiramo indimu waba uyifite, ntabwo ari ngombwa, igihe uyifite ushyiramo indimu, noneho ukanashyiramo apple cider vinegar, sibyo, ubundi ugashyiramo n'amazi. Kuvuga ngo ubu ufite ikirahure kingana nka gutya, sibyo, ni ukuba ngo ukoresha igikombe icyo ari cyo cyose, ubundi ugashyiramo indimu waba uyifite, noneho ntabwo ari itegeko, ikintu cy'itegeko ni apple cider vinegar, vinaigre de cidre, murazizi ziba ari nyinshi cyane zitandukanye, ikunda kuboneka ahantu henshi cyane, ni iyi ngiyi imeze gutya. So ushyiramo ikiko kimwe cyonyine cya apple cider vinegar mu kirahure kingana gutya, ubundi wabishaka ugashyiramo ubuki, ntabwo ari itegeko, iyo bishatse ushyiramo ikiko akayiko gatoya kamwe k'ubuki. Noneho ubusanzwe dusanzwe duhita tuvangamo ya mafu yose, ariko ubwo uraba ufite ifu imwe yonyine, urafata ikiko kimwe cy'iyo fu ugahita ugishyiramo ubundi ukavanga. Iyi video nari namaze kuyikora, niyo mpamvu ntashatse kongera kubisubiramo byose, ariko nimba ubishaka hano ku nyuma y'iyi video ndashyiraho ukuntu babikora ku buryo wagenda ugakanda. Gusa biroroshye, ikiko kimwe cy'iyo fu ukavangamo na bino bintu mbabwiye. Iyo fu rero ubu ngubu kuri rya shop irahari, nuguhamagara kuri iyo nimero bakaba bayikugezaho. Noneho na apple cider vinegar zirahari, byose ushatse nyine bifatirayo icyarimwe. Ni ukuvuga ngo rero nk'uko nari nabivuze nkitangira, iki kinyobwa ubugomba kukinywa buri munsi, kandi ubugomba kwihereza nibura amezi atandatu bitewe n'inda ufite ukuntu ingana, utangira kubona rizati kuko yuko inda yawe itangiye kugenda mu gihe cy'amezi abiri. Wipime mbere yo kutangira, ubundi urebe koko inda yawe itangira kugabanuka, ariko ntugire ngo ni mirako ngo urabinywa icyumweru kimwe ngo itugira mu nda zero. Hari ikindi kintu cyoroshye cyane tumaze gukora, abantu benshi bakoze nabyo bagasanga koko birakora ijana ku ijana, ni kwa kundi dufata puwavuro tukayisya ubundi tukayinywa washyizemo n'indimu, biriya bintu nabyo bigabanya mu nda cyane cyane. Ariko iyo ufite ifu ushyira mu kirahure wongeramo amazi bihita birangira, urumva byo bihita biba byoroshye no kuruta ibindi. Nshuti zanjye rero yari iyo nkuru nari mbafitiye uyu munsi, mukomeze mugire ibihe byiza, abo tuzatangira na regime ejo. Kuraje, kuraje, twagiye, turacyari kumwe.